Ukuri nako nahuye na dore imbogo, wumve noneho na dread zavuye. Je twagiye rero. Uko ni nako nahuye na dore, urumva dore imbogo twahuye nkorera ku Ruyenzi. Dore imbogo yaraje aje gukoresha indirimbo ya The Ben. Yari indirimbo agomba kuririmba mu bukwe bwa The Ben, nubwo batigeze bamuheza stage icyo gihe. Ubwo ni inkuru ndende, ubwo ahari nawe yabyivugira, usibye ko nyine Imana inkuru uko ridashyira yaragiye. Hanyuma namukoreye indirimbo ya mbere bayitaga "Umugisha", na n'ubu kuri YouTube iriho. "Umugisha" by Vavajuru. Iriho nta niyo ndirimbo ya mbere nashyizemo jingle, ndabatangiye. Ndabahaye ja. Niyo wanatangiriye. Ndabatangiye. Kuri Ndora Imbogo urabatangiye. Zangegera. Zangegera. Nashyikiye ku Gisozi, ahantu bita muri Kagara. Banza ariko kacyaro ka mbere kabaho muri Kigali, urumva? Uvuye za Batsinda gutaruka Kagugu, ahantu bita muri Kagara ku Gisozi. Niho hantu, ni mu Gakinjiro muri make. Uwo mugema wari umpamagaye, mbona njyanye muri ghetto ya 15. Nari nzi ngo ngiye muri studio, byari iby'umuntu ugukurura ngo akujyanye muri studio hatari. Nisanga anjyanye muri ako kaghetto ka 15. Nari mfite laptop yanjye y'umukara mu rugo. Nsanga baje wese niho bicaye, abandi bantu bose ba Denaca. Narebaga umutima ukandya nkugateba ngabo nzababona ni nsanga bose niho bibereye. Ikintu cyandokoye ni kimwe, kwituriza, bya bintu byo kwigira uwatanje, nkituriza bakabona nifashe, kumbe ni ubwoba mfite. Urupfu rwa Ndora Imbogo rwaguhombesha iki? Shanga iyo bigeze aho ngaho byo biba ibindi bindi. Bini, urabizi hari ibintu ntaguhisha, kandi urabizi twaranakuranye kuva mu bwana. Wenda abantu batabizi ubwo nabo bazabibaza nabo ubutaha. Barabimenye. Urukumva, dore imbogo, urumva ko niwe muntu nari meze nkaho ndiraho nkigera muri Kigali. Nari maze gutera umugongo abo twazananye, ahubwo nari ngeze igihe njye ubwanjye mera nkaho ntunga abanzanye, kuko twabonye umukire umpereza uduhereza studio. Ngiye i Remera, umbabarire unyumvire, umuntu ugiye i Remera ntazi ngo ngiye kureba nde. Nari ngiye kureba Tell Them. Urumva kwa Wina nari mpazi. Njye i Remera ngiye kureba Tell Them. Reka nzakagere muri i Remera rero. Ni umutwe. Noneho imodoka imvanyemo muri gare y'i Remera, ndiho sinunderekere mwakagira Imana. Kuzagafata telefone ngo mpamagare ya mahirwe y'umuntu, mpamagara umujyama wanjye bita Fotofoto, niwe wahise njyana kwa nde.